Ese waruzi ko ushobora gutangira gukorera amafaranga kuri YouTube ufite abasubscribers 500 gusa. Muri iyi nkuru tugiye kurebera hamwe uko wakorera amafaranga mu gihe ushyize video yawe kuri YouTube. Uko ushobora kuzamura YouTube channel yawe mu gihe gito ukaba utangiye guhembwa nayo. Ese YouTube channel nkimara kuyikereya nahita ntangira kwinjiza amafaranga cyangwa hari icyo nsabwa? Muri iyi nkuru kandi turarebera hamwe uburyo bushya bwashyizweho aho ushobora gutangira kwinjiza ufite nibura abasubscribers bagera kuri 500 gusa. Muri iyi nkuru kandi turaza kurebera hamwe ikishe nyuma y'igabanurwa ry'amafaranga YouTube yishyuraga abanyarwanda. Kwibutsa ko iyi ari Jet GTTY TV nge nkaba ndi Jet kubwira ko ari bwo bwambere ugeze kuri YouTube channel yacu ushobora gukanda subscribe. Imyaka imaze kuba myinshi urubuga rwa YouTube ari rumwe muzimaze kwegwiza abakunzi. Akenshi bayi mwayikundira ko bisanzura mu gutanga ibitekerezo nta nkomyi, abandi bakayikundira ko bayishakiraho ibihangano by'abahanzi bakunda bitabagoye, dore ko bibasaba kuba bafite internete gusa. Abandi bakayikundira cyane ko bayisaruraho agafaranga katari gake biciye mu bihangano, ibiganiro batambutsa, amasomo ndetse n'ibindi. YouTube ni urubuga rukoreshwa rero mu kureba amashusho, ikaba inzira iri gukoreshwa na benshi mu kwiga ubumenyi bushya, irimo no gukoreshwa rero n'abatari bake mu kwagura ubucuruzi bwabo binyuze mu kwamamaza. Ni n'icyambu rero kigana ku bukire kubayikoresheje neza. Muri inkuru rero tugiye kurebera hamwe uko ushobora kubona amafaranga mu gihe washyize ibikorwa byawe kuri urubuga rwa YouTube. Uyu munsi turitsa birambuye kuri ubu bucuruzi rero butari bumenyerewe inaha, nyamara aho bumenyekaniye ubu bukaba butunze benshi by'umwihariko urubyiruko. YouTube rero yashinzwe mu mwaka w'2005 n'abagabo batatu arimo Chad Harry, Steve Cheney na Jawad Karim, bose babanje gukorera ikigo cya PayPal, nyuma bahavuye baje kwihuza bubaka urubuga rwa YouTube. Video ya mbere yagiye kuri YouTube ni ya Jawad Karim. YouTube rero yaje kugurwa n'ikigo cya Google mu mwaka w'2006, ikigura angana na miliyari 1.65 by'amadolari ya Amerika. Majinga rero YouTube ifite agaciro gasaga miliyari 160 z'amadolari, aho ubu ngubu ushaka kuyigura ariyo wakwishyura. Kugira ngo Jeff Bezos, umukire wa mbere ku isi, agure iki kigo cya YouTube, byamusaba gusaba inguzanyo kuko ubwe wenyine ntiyayigura, ibisa n'ibitaremenyerewe ku bindi bigo. Rero nyuma y'imyaka 13 YouTube igiye mu maboko y'ikigo cya Google, agaciro kikubye inshuro zisaga 100. Kumva ko rero YouTube yakuye benshi ku rwego rumwe ikabashyira ku rundi mu iterambere, biragusaba ko ubanza kwibaza ibi bibazo. Ubundi YouTube yishyura abantu gute? Amafaranga avahe? Amafaranga acahe? Ese aza gute? Uyikoresha we ahembwa nande ndetse ahembwa ryari? YouTube rero ni umuyoboro mugari utunze benshi ku isi, babikesha gusa gufata amashusho ukayatunganya warangiza ukayaprodinga ku rubuga ukayasangiza abakunzi cyangwa se abasubscribers bawe bayireba cyane YouTube ikakwishyura. Kugira ngo wumve ko YouTube rero ikorerwaho n'abaherwe, twifashishije urubuga rwa Forbes rwashyize hanze urutonde rw'abaherwe 10 basarura akayabo ku rubuga rwa YouTube. Uru rutonde rukaba rwarakozwe mu mwaka w'2020. Muri bo rero harimo abana batarengeje no ku myaka 10, ariko impano zabo nyine zikaba zimaze kwinjiza amafaranga bazarya ubuzima bwabo bwose ndetse n'abazabukomokaho. Urutonde ruyobowe n'umwana witwa Ryan Kaji, wabonye izuba ku itariki ya 6 Ukwakira mu 2011, akaba rero afite umuyoboro wa YouTube yitwa Ryan Watts, akaba anawuhuriyeho na papa we, mama we ndetse n'abavandimwe be. Umwaka w'2020 rero wonyine wasize uyu mwana yinjije akayabo k'amayero agera kuri miliyoni 32 n'igice, amafaranga rero akaba muri miliyari 39 uyashyize mu mafaranga y'u Rwanda. Ni gute rero YouTube ibona amafaranga cyangwa ihemba abashyiraho nyine amashusho? Ni kenshi rero iyo tura video tubona nta muntu twishyuza. Benshi bidutera kwibaza ko YouTube yaguzwe miliyari 1.65, none nyuma y'imyaka 13 ikaba imaze kwikuba inshuro zijya kungana n'ijana, aya mafaranga ava hehe? Nindu yatanga? Icyo wamenya rero nuko amafaranga ari twe tuyatanga. Ninge nawe tuyatanga twe tureba zira video. Muri iyi nkuru rero tugiye kurebera hamwe icyo twakwita AdSense na AdWords. Aya magambo rero niyo Google ikoresha mu kubyaza amafaranga atagira ingano YouTube ndetse n'abakoresha murandasi.
Ikindi twibaza ni kenshi tubona abantu baretse akazi bari basanzwe bakora bagahitamo kujya bashyira ama video yabo kuri YouTube buri munota. Yewe na hano mu Rwanda nureba neza urasanga hari abuzi. Ese amafaranga bo bayahabwa nande? Babona angana gute? Bica muzihe nzira? Tutagiye kure rero ibigo byinshi ku isi bibarirwa mu miliyaridi atagira ingano, aho twavugamo nka Facebook, Google na Instagram, kenshi turabikoresha, ariko kumenya ngo aya mafaranga batunga bayakura he ni ikibazo. Akenshi amafaranga y'ibigo ava mu kwamamaza ibikorwa by'ibindi bigo cyangwa se abantu bikorera ku biti byabo, ndetse aha ni naho ibinyamakuru byose byaba ibyandika ndetse n'amateleviziyo n'amaradiyo byose bikura amafaranga. Itandukaniro rya AdWords na AdSense rero bikoreshwa na Google mu kwishyura ndetse no kwishyuza bakorera ibikorwa byabo kuri murandasi. Aha harimo YouTube ni naho ibarizwa. AdWords rero iri jambo niryo ryasimbujwe ijambo ads tumenyereye haba ku binyamakuru byandika cyangwa iyo tureba video kuri YouTube turabibona. Icyo risobanuye rero nuko hari abantu baba bishyuye Google hanyuma yo ikaza kwamamaza ibikorwa byabo bitewe nabo bahisemo bashaka ko babimenya ndetse naho baherereye. Urugero niba ari ikigo kiri mu Bushinwa gishaka kwamamaza ibikorwa byacu ku Banyarwanda, aha Google izavugana n'iki kigo, nyuma Google yo izareba imbuga zikunzwe gusurwa cyane n'abanyarwanda abariho ishyira aziriya anzi. Ubundi buryo nuko Google izajya muri systeme zayo ishyiremo ko umuntu wo mu Rwanda naramuka afunguye murandasi akajya gusoma amakuru ku rubuga runaka cyangwa akajya kora video runaka kuri YouTube hazahita haza uka ads. Niko bigenda rero noneho umuntu akabona nyuma ubutumwa bwa cya kigo buratambutse bikaba karusho nagakandaho, kuko nibyo bizemeza neza ko wabubonye. AdSense rero bwo no buryo Google ikoresha noneho yishyura aba bantu yagiye koresha imbuga nkoranyambaga zabo yamamaza bwa butumwa bwatanzwe n'ikigo gifite ibicuruzwa runaka. Urugero nebo umuntu afite ikinyamakuru cyandika noneho ya adzi igaragaza ibikorwa by'ikigo runaka ikazaho, noneho wa musomyi akaza kuyikandaho cyangwa se akayifungura, aha amafaranga Google izafata izayagabana na nyiri ikinyamakuru. Ushobora kwibaza ngo rero amafaranga wa muntu ayabona gute? No kuvuga ngo hari system ya Google uba waragiyemo ugahitamo ko bazajya bakwishyura baguha amafaranga yawe. Akenshi rero bayatanga binyuze kuri sheke cyangwa se kuri konti ya banki, nyuma bitewe nyine n'amahitamo ya nyirubwi ite ni uhitamo uburyo nyine bumunogeye. Nuza kureba neza rero ibinyamakuru bikomeye ku isi ntabana cyangwa se umwanya wabugenewe bagira bashyiraho itangazo runaka cyangwa se ibirango by'ikigo runaka, gusa no mu Rwanda nibwo buryo tugikoresha. Nushishoza neza urasanga ibinyamakuru byandika hano mu Rwanda bifite ibyapa bya MTN cyangwa se ibyapa byamamaza Skoro. Aha rero ku bijyanye n'amafaranga Skoro cyangwa MTN ivugana na nyiri urubuga nyuma akajya yishyura nyine bitewe nuko bavuganye, gusa ibisi byiza kuko nyine hari ibigo bitoya bitabona uko byamamaza ibikorwa byabo kuko biba bihenze cyane. Ibi rero bigikora hano mu Rwanda ndetse na hafi ya Afrika yose bitandukanye n'ibihugu byamaze kugera kure mu ikoranabuhanga, kuko bo igikorwa nuko bya bigo bikenye bifite amafaranga make. Iyi mikorere igezweho ya Google izabifasha kugeza ibikorwa byabo ku baguzi bitabahenze cyane. Tugarutse kuri YouTube rero ya Google yo uko ikora, hari abantu bazana inkuru zabo, ubwo ndavuga aba YouTubers, indirimbo cyangwa ibiganiro byigisha, nyuma uko birebwa cyane niko ubona amafaranga. Gusa ya amafaranga ba nyiri YouTube aribo Google, nabo amafaranga bishyura aba YouTubers bayakura mu kwamamariza abantu bafite serivisi cyangwa se bafite ibicuruzwa bifashishije za video utwe tugenda tugashyira kuri urubuga. Uko bigenda rero nuko naho bashyiramo za ads twavuze haruguru, naho amafaranga nyirigikorwa wazanye ya ads ashaka nyine gushishikariza abantu ibikorwa bye we yishyura abanyiri YouTube, nyuma amafaranga babonye bakayagabana na wa wundi washyizeho ya video yakoreshejwe bamamaza cyagikorwa. Gusa hanaho niba umuntu umwe yarebye video aga
agakanda kuri ya azi yaje ari kuyireba amafaranga ya nyiri video ariyongera cyane kurusha wa wundi wayirebye ntakandeho niyo mpamvu rero ushobora gushyiraho video yawe kuri YouTube ukagira umubare munini wabayirebye undakagira moto nyuma ukabona yakurushije nyine amafaranga nta kindi kibitera rero usibye ko biba byatewe n'uburyo zarebwe ikindi ntabwo bashobora kukwishyura niba utaragira amafaranga angana n'amadolari ijana cyangwa se amayero 70 kuri konte yawe ese buri muntu wese washyize video kuri YouTube arishyurwa ntabwo buri muntu wese ushyize video kuri YouTube yishyurwa ako kanya bifata igihe bitewe n'imikorere ya nyirubwite ni ukuvuga n'ufungura YouTube channel ntabwo uzashyiraho video imwe ngo bahite batangira kuguhemba bizafata igihe icya mbere rero bazabanza kureba umubare w'abantu barebye video zawe ufite kuri channel yawe nibura kugeza ku bantu 10,000 nibwo YouTube channel yawe izaba yemerewe kuba monetized cyangwa se kuba watangira kwishyurwa kuri buri video ushyizeho hashingiwe ku bazayireba gusa kugera kuri uru rwego YouTube bubwabo nibo bakoherereza email ikubwira ko wateye intambwe iyo ntayo urabona rero ubugisabwa gukora cyane aha nta kindi kigenderwaho rero ubusanzwe niba video yawe yarebwa n'abantu 1,000 akenshi ubushobora kubona amafaranga agera ku madolari 4 nayo rero baheraho bishyura bigakomeza kuzamura uko abantu bayireba biriyongera ikindi iyo yagiye moza azi twavuze haruguru ariyongera cyane ni kenshi rero twumva ngo umuhanzi wo hanze yakoreye amafaranga aruto yabandi ku mwaka kurusha abandi urugero muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika kuko bo bamaze kugera kure muri ubu bucuruzi ni naho biba cyane kuko bishoboka ko indirimbo imwe ishobora kurebwa inshuro miliyaridi cyangwa se inshuro triliyaridi iki gihe bayoramo amafaranga menshi gusa ikibazo ubutwe turajwe inshinga nacyo no gutunga indirimbo mu gihe babirenze dore kubu bazirebera nyine kuri murandasi cyangwa se kuri internet hari ubundi bucuruzi rwo bugezweho ubukoreshwa bagurishaho indirimbo akaba ari bwo buryo bwitwa streaming service tuzabugarukaho wenda mu nkuru zacu z'ubutaha gufungura konti ya YouTube ni ubuntu bigusaba gusa kuba ufite konti ya Gmail kugira konti ya YouTube rero bitandukanye cyane no gukorera amafaranga kuri urubuga kuko byo bisaba kuba warujuje nibura abagukurikira agera kuba subscribers 1,000 wanarasuwe byibuze amasaha agera ku 4,000 mu gihe cy'umwaka kugira ngo aya masaha yumvikane neza ufashe iminota igize video yawe ukayiterateranya uko nyine abantu bayireba amasegonda bayirebye ukayateranya mpaka ugejeje ku masaha 4,000 mu gihe cy'umwaka ahangaha ubumaze kuzuza icyiciro cya mbere kibisabwa ibi rero iyo ubyujuje ntabwo bihita biguha uburenganzira ako kanya bwo gutangira gukoreraho amafaranga ahubwo iyo ukibyuzuza usaba kwinjira mu buryo bw'abasanzwe nyine bayakoreraho mu kiswe YouTube Partner Program cyangwa se icyo benshi bita monetization mu gusaba kwinjira rero muri uyu muryango bakubaza ibibazo bitandukanye nawe ukabisubiza bikaza kugeza ubwo rero bagusaba gufungura indi konti yitwa AdSense ibi wamara kubyuzuza channel yawe ihita ijye gukorerwa ubugororangingo no kwisuzuma ngo barebe ko ibyo utambutsa bitaba bihabanye n'amategeko n'amabwiriza bya YouTube iyo basanze rero gujuje ibyo bashaka bahita bakwemerera gutangira gukorera amafaranga basanga harimo ikosa cyangwa ikibura bakakwangira ugategereza igihe kingana n'iminsi 30 kugira ngo wongere wohereze ubusabe bwawe iyo bakwemereye rero gutangira gukorera amafaranga uburyo wakoreramo amafaranga ni bwinshi burimo memberships, supers ndetse na video advertising ari nabwo bumenyerewe cyane hakoreshejwe icyitwa AdSense. Amafaranga acahe aza gute ese ukoresha YouTube we ahembwa ryari murebuka haruguru icyo bita AdSense AdSense ni urubuga ukwarwo ariko narwo rushamikiye kuri Google umukumva neza iri jambo urumvamo akantu ka ads icyo twakwita publicity cyangwa se itangazo kugira ngo byumve neza hari igihe wabaga uri kureba inkuru runaka cyangwa filme ukajya kubona muri video wari uri kureba hatarukiyemo indi video utashakaga niko rero nyuri YouTube channel wabaga uri kurebera
video yungukaga. Urubuga rero urwa AdSense nirwo rubamo umuyoboro w'amafaranga ava kuri YouTube channel yawe ajya kuri banke. No kuvuga ngo rero iyo umaze gufunguraho konte kuri AdSense mu gihe uri gusaba kuba guha monetization cyangwa se kwemererwa gukoreraho amafaranga kuri YouTube bakabikwemerera kuri buri video zawe zose ucisha ku muyoboro wa YouTube channel wawe hatangira gutambukaho nyine ari amatangazo y'abamamaza. Aya matangazo rero yoherezwa na AdSense kuri channel yawe ya YouTube cyangwa se ku rundi rubuga cyangwa se kuri program cyangwa se application zikoresha iyi AdSense. Iyo ayo matangazo atambutseho amafaranga bishyuye niyo YouTube isaranganya banyiri ma YouTube channels ayo matangazo yatambutseho yose. Kuki mu Rwanda rero nta matangazo y'abamamaza kigaragara nyine kuri video za YouTube. Mu ntangiriro za Werurwe uyu mwaka w'2021 nibwo benshi mu bakurikirana YouTube cyane mu Rwanda ndetse n'abazikoresha batangiye kutabona ya matangazo yamamazaga YouTube yajyaga itambutsa. Bihumira kumirari rero abakoresha uru rubuga batangira kubona amafaranga binjizaga agabanuka umunsi ikuwundi. Benshi rero bumvaga ko ari ikibazo rusange ndetse bamwe ntibanabyitayeho cyane kuko buri umwe ku giti cye amafaranga yagabanutse. Iri gabanuka rero ahanini byatewe n'izo mpamvu twagarutseho haruguru ko abamamaza kuri uru rubuga rwa ads cyangwa se AdSense amatangazo yabo atagitambutswa kuri channel za YouTube na website atemeye gutambuka ku butaka bw'u Rwanda. Kugira ngo rero ubone ayo matangazo begusaba ko ukoresha VPN cyangwa se program ushyira muri mudasobwa yitwa Tor browser. Ibi bisobanuye ko rero mu Rwanda niyo wasurwa n'abantu barenga miliyoni bakoresheje internet nyine tumenyereye hano mu Rwanda kandi bakareba video zawe bari muri uru Rwanda nta nifaranga na rimwe ushobora kwinjiza kuko abamamaza kuri iyo miyoboro bamaze kuba bahagarikwa. Ninde ufite ububasha bwo guhagarika abamamaza ku muyoboro wa YouTube mu Rwanda? Iki gisubizo rero gishobora gutangwa n'urwego ngenzura mikorere mu Rwanda rura ndetse mu nkuru zacu zitaha tuzabigarukaho byimbitse. Mwihagarikwa rero rya y'amafaranga bivugwaho byinshi aho bamwe bavuga ko ababikoze bagendeye kukuba hari bamwe ari nabo bake bakoresha izi mbuga basebanya kugira ngo basurwe cyane binjize agatubutse. Birumvikana ko rero mu gihe aya mafaranga bayahagaritse uyu wakoreshaga ubu buryo mu gusebanya agamije indonke atazagaruka kuko ntacyo yaba akuramo. Abandi bakavuga ko rero hataboneka uburyo bwihariye kandi burambye bwo kuba bagenzura nyine abakoresha imbuga nkoranyambaga cyane cyane YouTube kuko hari n'abazikoresha mu gusebya igihugu nabo bagamije nyine izo ndonke. Kuba subscribers 500 rero ushobora gutangira gukorera amafaranga kuri YouTube. YouTube yahinduye imikorere aho ushobora gutangira gukorera amafaranga ufite abantu bagukurikira cyangwa se abasubscribers bagera kuri 500 gusa. Ikigo cya YouTube gifitwe mu nshingano na Google cyahinduye imikorere mu buryo bwo kwamamaza ibicuruzwa by'abakiriya bacyo ku rubuga ntangazamashusho rwa YouTube. Ku busanzwe rero YouTube yasabaga abantu bifuza ko bagirana imikoranire ya nayo ishingiye nyine ku kwamamaza ko baba bafite ababakurikira cyangwa se abasubscribers bangana n'igihumbi. Amashusho yabo rero yararebwe nibura amasaha agera ku 400 twabivuzeho haruguru yose mu gihe cy'umwaka wabagaro yujuje ibi yasabaga gukorana na YouTube ikamwemerera agatangira kwinjiza amafaranga ava kuri video ashyira kuri uru rubuga. Izi mpinduka rero zimaze iminsi mike zikozwe na YouTube. YouTube ikaba yashyizeho andi mabwiriza mashya agena imikoranire hagati yayo ndetse n'abakorana nayo mu rwego rwo kumenyekanisha ibicuruzwa by'abakiriya batuma nyine Google Ads ikubamamaza. Amabwiriza rero mashya ateye ate. Ubu rero umuntu ushaka gukorera amafaranga kuri YouTube agomba kuba nibura afite abamukurikira abakurikira ibyo akora bagera kuri 500 video 3 n'amasaha 2000 gihe cy'umwaka kuri video. Rero kubakora short gusa bo barasabwa kuba bafite abasubscribers 500 na short video zarebwe n'abantu bagera kuri miliyoni 3 mu gihe kingana n'iminsi 90 gusa maze bagatangira kurya amafaranga bavana mu bufatanye bwo kwamamariza abakiriya ba Google Leads. Abujuje rero ibisabwa bahita bemererwa nyine
gukorera amafaranga kuri YouTube biciye muri ubu buryo. Izi mpinduka rero zikaba zigamije gutuma abakora ama video kuri YouTube ariko bakiri hasi nabo babona amafaranga yo kubafasha mu mirimo yabo yo gukora ama video. Ikitonderwa rero gukorera amafaranga kuri AdSense biciye kuri YouTube cyangwa ahandi nko kuri website bisaba gukora ibintu byawe, kutagira ibyo ushyira ku muyoboro wawe ukuye ahandi, kuko bihanishwa n'amategeko ya azi. Nkwibutsa ko kandi uburyo bwo bumenyerewe bwo gutangira gukora amafaranga kuri YouTube byo kuba wujuje abasubscribers 1000 n'amasaha 4000, ubwo buryo nabwo bwagumyeho kuko ni nabwo uburyo bwiza. Reka nkubwire ngo wakoze kubana natwe mu kiganiro cy'uyu munsi. Nkwibutsa ko rero ushaka kuzamura imbuga nkoranyambaga zawe mu gihe cya vuba, ushobora kutubwira tukabigukorera ubicishije kuri 0787 736 1, tukabasha kuba twagufasha. Nkwibutsa ko rero iyi ari Jet TY TV. Nkwibutsa gukora subscribe niba ari bwo bwa mbere ugeze kuri YouTube channel yacu. Nkubwira ngo turabakunda cyane.